umutkuri kwanika umutkuri kukurya impamvu wazanye twunzwe turabona ko imitsi yaze tukumbona iminwa yumye sinawe urarwaye wariye saa sita ntabwo wariye kubera iki ntabwo bihari nta biryo bihari Impemburo TV. Iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Ngo nafashwe na malaria. Yego. Ndaryama malaria gihe ndyamye bitewe n'imiti nyine mba ndi kunywa. Nabwo bikajya bituma nari buge aho mwe nakoraga. Nabwo byatumye mbasha kugenda. Yego. Babona ni nkaho ari ngengenye n'uburaha. Abana nabo baba bagiye bigendeye bagiye ngo gutashya cyangwa se bagiye no kwizererera. Bigatuma rero ngo umwana umuntu ngenyine no guteka igikoma niba niyo funye ibonye kuko byo kurya byo byari byashize Impemburo TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi kanongere mbasuze mbe kazi mbifurize amahoro y'Imana mwe mwese tubana umunsi ku munsi reka mbifurize igitondo kiza nimba ari nimugoroba mbifurize umugoroba mwiza reka mbibutse ko iyi ari Impemburo TV na Pastor Fanny official tukaba tuje gusura umubyeyi wa hano mu Ruhango mama wa Yakini na Breze wa mubyeyi duretse gusura mu minsi yashize ariko ubu ngubu ameze nabi nagameze neza yaje kumpamagara nyuma yuko Vitali yagize akabazo ntaboneke arambwira ati simeze neza ibibazo byabaye bibazo ndarwaye naheze mu buriri ibyo nacuruzaga gishoro cyarashize bitewe no kukirya ariko ubu ngubu tuje kumusura kugira ngo turebe uko ameze ndetse tunamuganirize tunamusuhuze nimba ari n'agasukari byibuza bitewe n'uko Imana ibuze kudushoboza tugira icyo mu ndi kumwe na Pastor Fanny ari imbere nanjye ndi hori turi kugendana reka tukomeze urugendo barimo bavuga ko bagiye kubakira inzu cyashya ariko bitewe nuko Vitali yagize ibibazo byinshi tubura ukuntu tugaruka so ariko muri iyi minsi ubu ngubu ubwo twagarutse tugiye kureba abana tukareba uko abana bameze murabizi ko tugiye kujya mu minsi y'amashuri tugiye kujya mu gihe abana bakeneye ubufasha bwanyu bagiye kujya kwiga bakeneye amakaye bakeneye amabage ndagira ngo muzabe aho abamwe batari cyangwa se mubere mama wabo aho ari mu buriri ararwaye ntago ameze neza kandi abantu urumva bakeneye ibintu byinshi bakeneye kurya bakeneye kunywa bakeneye depanse nyinshi nk'ibisanzwe ariko reka tubasure kugira ngo tumenye byinshi byimbitseho kugira ngo dukomeze tugendana muri uru rugendo ahinda ejo bundi nagiye kumva numva Breze na Yakini barampamagaye barambwiye ngo hori mama yararwaye budusigaye turi mu nzu twenyine nta wundi muntu n'umwe turi kumwe kandi n'ibyo kurya byarashize nta byo kurya dufite mwazagarutse kudusura we na Vitali dore ko bobe banita Vitali papa wabo ariko Vitali muri iyi minsi naho hari bitewe n'imbogamizi agize cyane ibibazo amaze iminsi arimo ariko nafashe umwanya nzara n'umubyeyi Pastor Fanny ndavuga nti reka tugerageze tuze gusura abana turebe uko bameze turebe ese bimeze bite bihagaze bite kugira ngo tubagereho nimba hari n'icyo twasiga tunakoze dushyire icyo dusiga tunakoze ariko nawe ugira icyo ukora n'icyo usabwa nk'umukozi w'Imana Nari ndimo ndababwira ko ndi kumwe na Pastor Fanny uyu munsi murabona ko turi kumwe ari imbere yanjye gato ari kumwe n'abana abana nimubashe kutwakira Pastor abana ngo barababaye muri iyi minsi ejo bundi barampamagaye bamamagara wa mama n'undi wabahamagaye wa Uganda wahamagaye Vitali noneho barampamagara ambwira ngo mama wabo yararwaye yararembye nsambwira ko nta n'icyo kurya bafite mbese ubuzima bwabo bugoye bitabaje nuko none rero ntekereza kuko nanjye nari ndi mu bibazo byo kurakwibwa numva ntago nari kubabwira uko byagenze ntanyije none nibwo navuze nti kuko nafite gahunda nabona nzahagera noneho gihangi nk'umubyeyi bahamagaye ndeba abana kuko na nyina nawe mubona Bre umeze mutese amakuru y'iminsi yakiri bite ndetse nanjye twarahamagaye ejo turambwira ngo hori mama yararwaye ntago ameze neza ku bantu duherukana ababyeyi ni ahangaha
мама вая кина туе на брезе, тукава туа гаруце, тика твенжире муруго, туе буква мезенде те, ту наму гани гиз. Оде. Меза гутес. Бре врага. Смаму ревандо гамбаи. Меня комнарбали. Kwa hindi munda bugira mwuzi lati, tumazi minzi mvuga na mama wa breze, na agameze neza, ya larugu hayo minzi michenya ahari ni minzi michenya changwa au mazi jishi mazi jishi ya mwuko ya zikurashize kwa larugu hali tsa mwbre na kumese kwa larugu kwa bjashe uzima umeze buti mbani danje nukuvuga ngo nafashwe na malaria ndaryama malaria ndyamye bitewe n'imiti nyine mba ndi kunywa nabwo bikajya bituma nari buje aho mwe nakoraga nabwo byatumye mbasha kugenda yego babona ni nkaho ari nge ngenye n'uburaha abana nabo baba bagiye bigendeye bagiye ngo gutashya cyangwa se bagenda kwizererera bigatuma rero ngo umwana umuntu ngenyine no guteka igikoma niba niyo funye ibonye kuko byo kurya byo byari byashize yego ndabari njyewe urimo kubigura no mu mafaranga mwari mwamaye cya gihe nabwo byabaye ngombwa yuko mparika nkabariyo ndajya nkoresha njyana no kugura ibyo binini muri farumasi bya malaria fatwa n'ikintu gifata hano mu gatuza na hano ariko nabarije umuntu w'umukecuru arambwira ngo ni igifumbi we kiba cyamfashe ndatuza kuko narazamuraga umwuka bikanga najya gukorora bikanga nahumeka bikanga mara igihe numva nyine yuko ariyo malaria iri kubitera yende taranshiramo ariko n'ejo nagiye kubona mbona ndimo ndayiruka uruka malaria ndurwa yabyo majye mbona bimwe biragaruka nuko nibera mu nzu ubwa nuko uvuga ngo indwara se yatumye mpera ahubwo nuko uvuga ngo kwa kurwara utabona n'ugusuka utuzi nicyo gikwa mutare bukibone narahuguka ngumvise rere rikonyica no kugera hano ku irembo bikanga nuko ndangije gusiba nini nabwo nigeze mbiparekera ibyo nari nsanzwe nkanago nabiparetse narakomeje gusiba nini warusanzwe nkwa ibyo ntibyaba wenda kubinywa udafite n'ibyo bya nyine nicyo cyanyishe nicyo cyanyicaga kigatuma iserere ari imfata ibiryo se byibuze murabifite wapi na n'ubu nyine byararangiye ntabwo tubifite byarashize nicyo kintu cyabiteraga ubundi iyo biza kuba yenda nicyo gikoma nyibona n'imbaraga nari kuzibona nkaba hari akaryango nahise njyamo natangagamo amafaranga ya buri cyumweru wemerewe no kugenda ukaguzana 40 navuga ati ni numva mfite imbaraga nzagenda nakemo nka 20 ngende nongere nsubire nigerara ku baraza matereke ya mfuka wa makara ku rubara z'icyonera cyakora na inaha kwera kare mu cyaro nago bikaze cyane kiri mu mugi ariko bitewe nuko ndatubwira abadukurikira kwenda bitewe nuko system y'igihugu imeze ntago twakora ibintu nk'abakristo bakora ibintu byo kugufasha kujya mu kibazo sibyo aho kugira ngo wabeho ku gafuko gushyira ku kibaraza ahubwo umuntu yakonye nk'uko n'ubundi umuntu yabikoze mbere ubundi ukinjiramo kandi muryango hano ntabwo ni muryango hano usubura gukodesha n'icumi niyo watangirira n'imifuka ingahe ariko ukavuga umufuka w'amakaro ugura ngahe 13 noneho ugatangira ugacuruzamo ayo makara ariko iyi inzu ushobora no kuyikoramo n'utundi tuntu ariko ukaba kuko iriya miti iyo uyinywa utarya ni ikibazo kandi ntupfa kurya byose ni ukuzongera ukabona igikoma iki biragaragara ko washize do hano turaso zominga hano yawe nta maraso yarumye ubusubona n'utubuto byibuze ubwo se urumva byava he agahinda
Desi numbisha abana bahamagara numva gahinda. Narana bahamagaye nimwamfata. Twamagaye n'inshuro zingahe nyine ndatuza. Vitaro y'umwarambuzo ariko Vitaro yarabuze burundu. Ni utubazo arimo ariko araza kuboneka mu minsi iri imbere. Ahubwo nari nzi ko muzana. Tuzagaruka tuzanye. Nta kibazo. Yakibite. Amakuru y'iminsi. Sidisi uracyabasha guteka agaceri cyangwa kawunga? Kawunga nawe bamaze kumenya kuyiteka, ariko n'ubundi yarayitekaga. Ko mbona yarakaye mbere barayitetse irabica, ariko bayitetse n'ahari kubera ko yabaga idahiye. Se ko mbona karakaye se umutwe kwanika umutwe uri kukurya niyo mpamvu wazanye utwunzwe. Urabona ko imitsi yaheze. Ko mbona iminwa yumye se nawe urarwaye? Wariye saa sita? Ntabwo wariye. Kubera iki? Nuko bihari. Nta biryo bihari. Nyana abantu barakaye. Bure, umeze ute? Ku ishuri biragenda se? Ni gake. Kutishimye se? Kutishimye. Habaye iki? Yuko mama arwaye. Reka tubwire abadukurikiye mwese aho muherereye. Ndibuka ushize nubwo umwana agirwa kubaho ari kumwe na nyina, kumwe n'ababyeyi, mu by'ukuri bari bari ushize bavuga ko baryamiye impiri. Mwarakoze kubaha uburyamo bwiza, arakoze kuba na mama wabo yaraje, ariko bitewe n'uko ari ikibazo tutari bwirengagize tuzi cy'uburwayi mama waba afite. Nubwo hari abantu bareba umuntu bavuga ngo se ubundi uyu muntu afite abuze iki, ariko nk'uko tuba turi aha ngaha ikibura kirahari. Turebye mu isura ry'ijisho ryanjye rya mukuru ndeba hari ikibazo. Urumva rero abantu iyo batariye, kandi mwarakoze turanabashimira abagize icyo bakora, ariko numva habaye no kongera yafasha. Urumva igishoro yarakiriye mu gihe yari arwaye, kugeza aho uyu munsi nanjye nahamaga n'umuturanyi. Urumva iyo umuturanyi ahuruje agahururiza abantu, aribwo se wari warunze abana nibo banze. Ariko umuturanyi arampamagara arambwira ati Vitari twaramubujije, ariko wowe ubwawe natwe waza. Ndavuga rero buryo umuturanyi ahamagariye abantu wareba abana, twese umuntu wese abatekereza akavuga ati reka tugerageze turebe icyo dushoboye. Icyo dushoboye yararwaye imitangwa si ngombwa kongera kubisubiramo, si byo? Yabivuze inshuro nyinshi ni byiza yuko dufasha umuntu atarava mu mubiri, ahubwo akiri akirera abana. Aba bana burya iyo usonzesheje umwana nk'uyu ntago byoroshye, ntago biba byoroshye. Umuhungu n'umukobwa aba bana ni bato, none mama wabo disi mugire umusozi kigano njye kugurira sheri wanjye akaji abe yinywera so ariko nakwibutse sibyo jise wamugurira amata cyangwa kugurira amata aramugurira amata jise ko ahita yinywa ku kanya gatashya yikundira amata. Urabizi ko akunda amata. Ya rero ndabashimiye ndewe ku giti cyanjye nk'umuntu wabanjye bahamagaye, nanjye wenda nubwo nari ndi mu tuntu tutanyoroheye, ariko ndavuga ni nk'umubyeyi ntago nareka kugira icyo nkora. Ubushobozi mfite nanjye ndavuga ngo hari icyo narimo. Kibazo nose urwaye wagiye kwivuza? Nagiye nyine na hano muri farumasi ndimo naguze ibintu. Ese utagiye kwa muganga? Mituweli yari yarangiye, umunsi ko irangira mu kwa gatandatu. Mituweli irangira mu kwa gatandatu, kandi ubu ngubu baranabivuguruye icyiciro cya mbere n'ibindi byose bazihishyurira. Kandi umuntu asigaye yishyura agahita bamuvura. Yahita yishyura agahita bamuvura, vuga ngo nk'uko ubushize hagaragaye abantu babishyuriye, ubundi mbere bishyurwaga na leta, ariko ubu ngubu turakeneye abantu bose kubufasha ko ashobora kwishyura mitiweli. Rero ntabwo ndi bwitange mitiweli, njyewe inzara arandiye hori inzara iraryana. Umva umubyeyi w'umudayimoni mubi ubu ngubu
inzara ari hakurya inzara zikakuka amenya gako agenda gusohokamo kubera inzara ngiyewe na ntinyi inzara ibintu byose bibaho sindya byinshi ariko nubwo nabibonesha ijisho sindye birabihaje ko giye niwe inzara arandiye indivamo kubera inzara ntino mpamvu ntinyi inzara ndavuga mubyeyi cye ndavuga nti ntazana ndabaha ibyo kurya byaba ari byo misi ngahe mu bushobozi ifite mugura ibiryo naba badukurikiye naba bagura iby'ejo bagure na mitiweri ndetse bongere batanga igishoro yongera asubire gukora kandi mbibutse ko abana bagiye gusubira no ku ishuri igihe cyo gutangira kw'amashuri yakora cyafite dukaye amakaye yanjye yarashize atarato niyo asigaye mashya yego mu gihe bari mwarimu mwasize ariko baragiye kwiga neza nta kibazo bariga ntabwo bajya basiba bajyayo rero icyo gihe nashoboye ngende muhahe ngo ijoro rimwe ribagire ipfizi murye muteke murye ko niba umuntu yinjiye ahantu abana bakamusangariza ko batariye birababaje rwose kandi bari bakwiye kurya mbaga rero ngomba guca ahangaha nihitiraga ndavuga ni nk'uko bampamagaye ko nawe nanerekeje ku musozi w'amasengesho kandi biravuga ngo kwiriza kwiza ni uko ufata icyo wakariye ukagiha abantu ukagiha abatakibonye ukagiha abashonje rero ni ukuvuga ngo icyo nanjye nagombaga kuba nakariye cyane akagize gute cyangwa icyo maze iminsi niyiririje ndavuga nti ndaca ahangaha niwe mpamvu navuga nti mu nzira zigoye kose uko twamera kose tubwira abantu ko tuve ku musozi w'amasengesho wo gusenga noneho tubarera ariho ducokora iyo nzira turanguka tuhakate turebe ko batubwiye kandi tumusanze aryamye kasere ni ukuvuga ngo ntabwo ari ugukabya ndetse n'abaturanyi bararwaye byonyine izi ntoki nta muntu muzima ufite maraso ugira intoki zisa gutya nta tubuta rero ndetse n'umunwa we hari ikibazo nuko mutamwegereye nawo wamaze kumva imana rero ibaha umugisha pasita reka ngushimire koko nawe umaze iminsi mu bibazo bitakoroheye gufutera ino ntambwe ukaza byibuza gufasha abandi nawe umaze iminsi reka nibutse abantu ko pasita fana amaze iminsi yaribwe nawe ari mu bibazo ariko nshimira umutima mwiza ugira ya dushobozwa byose pasita kangusabira imana ijye iguha umugisha kuko hari byinshi ukora bituma byibuza bamwe muri twe dufatira urugero ku byo ugerageza gukora kandi no mu gihe cyawe byibuza kamvuge cyo kuneshwa byitwaramo neza ukabamo intsinzi buriya ibyo umuntu aba yararwanye nibyo byishimbwira n'abadukurikira buriya nubona ikigeragezo icyo kirimo utekereza icyo hashize warenze kizaguha gutsinda icyo urimo rero ibibazo buriya umuntu ukubwira ngo komera ni uwigeze gukomereka utarakomeretse ntabwo ngo komera utekereza ko umuntu ashonje nuko nawe yagize gute yashonje ukubwira ko akeneye kwishyurwa mitiweri akishyura mitiweri nabwo ntabwo agenda nabimenye no mu gihe nishyuraga mitiweri mba narayikwishyuriye ariko ntabwo nabimenye rero nanjye bampamagaye ndi muri ibi byose ariko nzi kuba ujya kwivuza udafite mitiweri kandi numva twese dushyize hamwe ntabwo uyu muryango w'abantu batatu wananirana kandi burya nushaka gufasha umuntu jya umwigisha kwirobera ifi umwigisha kwirobera ifi uyu mwasi niba amuhaye igifunguro ariko hari icyo wakora nawe akongera agakora nubwo wakoze ahashize wongere ukore nubwo ibicantege ari byinshi ariko umutima wawe icyo ukwemeza ugikore ndabona meruka hano bavuga ko wagiye kuzana umurasire twarawuzanye nawe araje ndabyibuka kuko icyo gihe twari ngo tubaza ndabona inzugi zubatse neza zimeze neza ndabona ari ikintu cyahindutse n'aya mabati mwashyizeho ayandi ariko ahubwo twari ari umumama witari yajyaga avuga wari waremeye kuzabubakira akabakorera purayindi nshyashya akabaterera agacanga ku nzu umumama vitari yaje kubura nimero ze aravuga ngo niyongera akabona ikiganiro azamuhamagara ariko buriya aho vitari ari ashobora kuba yarongeye guhamagara vitari cyangwa se wenda akaba ataramuhamagara ariko nabona iki kiganiro
byibuke ko bakiba hahandi bakiri hahandi arebe nawe icyo gukorwa arebe ko yakongera gahamagara kuko abantu bakeneye gukorwa gaterwaho agasima urano waziranzugi zikeneye agacanga kugira ngo urugi rufate yego urugi rufate hari ibintu byinshi hano ni umuntu yasimata hano atuma batarwara imvunja sibyo atuma batarwara imvunja kandi komera uracyari muto kandi ubuzima burakomeza urakomeza ujye wizera Imana kandi usenga Imana ibintu byose biva mu gusenga hari igihe umuntu yakwemera ikintu ejo ntagikore ntuzakomereke ariko hari ba marayika murinzi kwa bantu bazakubera umugisha n'abana ejo n'ejo bundi uzabona kandi nawe yu ugiriye neza umuntu nawe jugira ubona bakugirira neza Pastor reka noneho tubareke mbere no kugushimira tubareke bajye kureba ikintu barya dore bimaje kuba saa 10 z'amanywa busa nkaho bugiye no kwira babashe kuba bahaha bagira agira akantu wenda gaburira abana barebe ko wenda bagarura umunezero ndabona Blaze we byarangiye yihebye burundu Shehori iyo bagurira bya biraya ndibuze kubagurira ibiraha hararuguru ibiraya ibiraha simukunda ibiraha ibyo mukunda ibiraya kundi biraya abreza kundi biraya yendwa kugura ibiraya sibyo turaje duce hari aho ku muhanda aho babyotsa none uca muvugana wa mama none wabibahe babirye none kugira ngo muhajyane njuga turabashimiye abari badukurikiye reka tuzagaruka ngaha turi kumwe nabo tuzanye ibyo kurya uyu muryango ndetse tuje no kubatangira mituweli yego waru abari basanzwe muvugana na Vitali mukamucijeho ubutumwa mwongere mu muvugishe nimero ya Vitali irahari mu mwongere mu muvugishe uko uzashobozwa uko uzashaka gukandagira muri no rugo byose bizagira rero reka dusenge dufatane ibiganza kame noneho masengere cyangwa tuka mu byo amuteka Mwami Imana igira neza Imana ikomeye ndagushimye ubwa kanya nkaka ngushimye ibyo ukoze wageze kwa Budidom urugo rwabo ruhindurirwa ubuzima ndagusabye kuko batwakiriye tukinjira hano kandi ari cyo wakoze ndagushimye ku bantu bose bagize ikintu bakora kuri uyu muryango hari ababavuje ari ababagaburiye arabambitse abana bakasa neza ari abazanye imirasire n'uwahize atarahiguye ariko yaragambiriye turasenze mu izina rya Yesu ngo babone umugisha uturuka mu ijuru babone ikiganza nk'uko bakiramburiye abangaba mwami Imana data wa twese wo mu ijuru ndakwereka aba bana kuko ejo bazaba ari bo bayobora bazaba ari bo bakozi b'Imana bazaba ari abayobozi bakomeye uyu munsi baraca mu bikomeye ariko nzi neza kuzabambutsa bakagera hakwiye sengiye mama wabo kugira ngo umukomeze umutima urababaye ararwaye ntoke zirakonje nta byiringiro ariko urabifite indwara zihagarare mu izina rya Yesu kandi ubuzima buhinduke bwe bushya mwami Imana ndategetse kugira ngo bagarukeho ubakore stoke ubiteho mwami ubakomeze senze kuko twese uko turano tuzi kurwara uko bimera tuzi kurwara indwara idakira kandi ikenera imiti ikenera kurya ikeneye kubaho uko imera hari n'abadukurike bazirwaye ariko ushime ko wowe ubwawe uyu munsi utabura ibyo kurya utabura iyo miti ariko iyi miti arayinkore ko ntarya hari cyo wakora kandi ubuzima bwe bugakomeza mana yacu reka wiyerekane kuri aka kanya kuri uyu musozi menyekane ko ugikora uracyari Imana uracyakora.